kuba twongeye kwiga nyuma y'igihe kinini twarabyishimiye cyane cyane nk'abantu bari bagiye kurangiza urumva twari dukeneye kurangiza nubwo wenda igihe cyiyongereye cyangwa se igihe cyo kwiga cyabaye kirekire ariko twabyishimiye cyane nabyakiriye neza cyane kubera ko tumaze igihe kirekire tutiga kandi kubura umwaka bose ntabwo byari bidushimishije twari dutakaje amasomo igihe kirekire amezi arindwi twari tumaze tutiga tutari ku mashuri tutabona n'abarezi bacu byari ibihe bigoye yego twageragezaga kwiga mu buryo bw'ikoranabuhanga ariko ntabwo byari ibintu byoroshye urumva si ko bamwe muri twese babonaga uko babigeraho ariko twabyakiriye neza cyane kuba tubashije kugaruka ku mashuri kwigana n'abarezi bacu kuba twongeye guhura na mwarimu biri kutugoramo gake ariko turi kuza tubimenyera nta kibazo ikintu cyangoye imbere na mbere ni ukuba ntegeranye na mugenzi wanjye ubundi kuba twabaga twegeranye byadufashaga kugira ngo icyo umuntu atari kumva nka mwarimu kumwavuga umuntu aba yumvishe neza ko yagufashaga hanyuma mugafashanya kugira ngo mubashe kumva neza ariko kuba mugenzi wanjye ari inyuma yanjye kandi ubundi iruhande nawe ari muri metero ni ibintu bigoranye cyane kugira ngo wumve ko uri wenyine mu kwifasha byatugoye cyane urebye turi gukoresha imbaraga nyinshi nk'abanyeshuri ndetse n'abarezi bacu bari kudufasha cyane kugira ngo twongere tugaruke kuri ritime twe turiho ariko nubwo muri icyo gihe twari turi mu rugo nubwo twasubiye muri ayo masomo ariko hari n'uruhare rw'abarezi bacu nyine rwe rwarabuze of course ntabwo bizatworohera ariko tuzashyira gushyiramo imbaraga nyinshi kuko leta yadufashije umwaka wari ugiye gupfa ubusa kuvuga ngo natwe ntabwo aya mahirwe twayitesha ni ugushyiramo imbaraga twiga cyane kugira ngo twovakane igihe twatakaje tutari kwiga amezi agera kuri arindwi nimba ntibeshye tutarimo kwiga usibye no kuvuga ngo wenda ntitwize ariko hari abagiye bakurikira amasomo ku mateleviziyo agiye atandukanye mbo ingamba navuga ko ngarukanye ndetse na bagenzi banjye ko si njye gusa mbo ni umuhate ndetse n'umwete gukurikira neza ndetse tugafata igihe gihagije cyo kuba twasubiramo amasomo yacu kugira ngo tuzabashe kuziba icyuho cy'amezi tukaba tumaze tudakurikirana amasomo hanze ikintu twiyemeje ni ugukurikiza ingamba zose ziriho tukagerageza uko dushoboye kuko turamutse tutabikoze twasubizwa mu rugo ntabwo byaba ari byo twiyemeje gukurikiza ingamba zose zihari tugakora uko dushoboye tukiga neza ariko dukurikiza ingamba gukaraba intoki guhana intera uko bishoboka kose kugira ngo tubashe gusoza amasomo nyine ibintu bigende neza ingamba twaba dufite ni ukubahiriza amabwiriza tubwirwa yo gukurikizwa kugira ngo twirinde iki cyorezo guhana nyine metero ahantu hose tuba turi kwambara agapfukamunwa neza gukaraba intoki ugiye gukora ikintu cyose ahantu hose haba muri kafe muri kilase nyine tugahana metero kandi tukibukiranya ko hari igihe usanga nk'umunyeshuri yibagiye nk'agapfukamunwa kagakuramo cyangwa kakamanura tukagenda twibukiranya nyine abakuru bakibutsa abatoya kugira ngo tubashe kwirinda icyo cyorezo muri dorotwari muri refekitwari n'ahandi hose duhurira turi benshi twibuka gushyiramo metero tugakaraba intoki buri kenshi kandi wenda n'ugize icyo kibazo cyo kwibagirwa cyangwa gutana gatoya tugerageza kumwibutsa kuko twese tubigira ibyacu kandi tuzi ko ari iby'akamaro ntabwo turi kugenda twegerana turi kugenda twashyizemo metero tukambara udupfukamunwa neza nkatwe twiga mu kigo tubamo twagiye tuzana udupfukamunwa nyine duhagije kugira ngo tuzajye tudufasha mu masomo yacu twirinda dukaraba intoki kenshi gashoboka n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye ngo kwiga ntaha ndabona nta kibazo mbifitemo kuko hari ubwirinzi tugenda tugomba gukora kugira ngo tutabasha kwanduza abandi se cyangwa bakabasha kuyitwanduza ni ukuvuga ngo njyewe ni umunyeshuri wiga ntaha ariko ni ukuvuga ngo iyo nje mu kigo hari ibyo mbanza nakora kugira ngo nze kubona bwa bwirinzi bwo kugira ngo ntabe ari ngize kwanduza abandi niyo ngeze kuri gate ninjira mu kigo hari ibyuma bishinzwe gupima nimba se waba wanduye cyangwa se utanduye ibyo ngibyo birahari barabikoresha hanyuma wamara kwinjira waba ufite sanitayiza ukayikoresha igihe ntayo dufite amazi hariya na robine urakaraba n'isabune hanyuma ukabona kujya mu ishuri kugira ngo utaza kwanduza abandi iyo dutashye ku bantu batega moto ufite igitambaro ukoresha
ukagenda ugashika iwanyu ku iwanyu mu makaritsiye naho haba hari abantu bashinzwe ibyo bintu urakomeza ukagera mu rugo nta kibazo tuteza ikibazo udahuye n'abantu benshi ugakomeza kwirinda icyorezo hari ingamba zimwe na zimwe zibangamye nkuko tunakomeza nigeze kubigarukaho kuba tuzajya tuba turi kumwe buri gihe turi muri metero cyangwa se mwarimu hari ntagomba gufata ibintu ngo natwe tubifateho ngo gutya mwarimu yajyaga akaduha impapuro tugakora ibyo ni ibintu bitugoye kuko bisaba ko dufatanya ubundi abanyeshuri niko dusanzwe twiga turi hamwe dukoye ibintu hamwe kugira ngo abakiri ku rwego rwo hasi bazamurane ariko kuko tuzi yuko ari ukurinda ubuzima bwacu n'ubw'abagenzi bacu turi kubimenyera kandi turi kubyadaptaho kuko ari byo byiza zizatubangamira cyane urebye nk'abantu biga by'imibare fizika n'ibiki ubundi bisaba gufatanya gusobanurirana kungurana ibitekerezo urumva twari tumenyereye gusobanurirana no kwigira mu magroupe no kugira ute urumva bizazamo ikibazo bizatugora kugira ngo tubyakire mbere twakoraga ibintu bijyanye n'amatsinda tukigana hamwe twegeranye ariko nk'abarezi bacu bitewe n'uko bazi ikibazo gihari natwe tukizi bagena uburyo bushoboka bwo kugira ngo twige neza n'ayo matsinda twakoraga mbere ibyo twakoraga tubashe kubikora ntihagire uwanduza undi twige neza ariko nta ngamba zibangamiye amasomo yacu mu by'ukuri nyuma y'amezi ashize asaga arindwi ntabwo biba byoroshye ku bana birumvikana ariko uko twababonye baje bishimiye kwiga kandi biragaragara yuko bafite ubushake ikigaragara cyo kinumvikana cyane iyo uvuganye nabo abanyeshuri bari bakumbuye ishuri cyane urabona baryohewe no kuba baje ku ishuri urabona bababajwe n'uko bataye kiriya gihe cyose cyashize batiga ku buryo ubona ko bafite urukumbuzi rwo kwiga cyakora muri rusange barabyibagiwe iyo ugerageje kubasubisha ubona amasomo ntago bari baribagiwe amasomo ariko dufite icyizere ko bizagaruka vuba birumvikana hari ibintu byagiye bihinduka dukurikije uko bari basanzwe bameze ariko hano ntabwo ari byinshi kuko abana bahana benshi nagerageje kubabaza ibibazo bitandukanye bijyanye n'isomo ryanjye ry'ikinyarwanda mbigisha ariko nasanze hari bake usanga batabyibuka neza n'abandi bagerageje gukurikira bakashakisha mu buryo bw'ikoranabuhanga kuri interineti usanzwe nk'uko bisanzwe mu mwuga wacu w'umwarimu cyangwa wo kwigisha ibyo birasanzwe kandi ni ibintu tumenyereye yuko mu ishuri abanyeshuri bose batagomba guhuza ubumenyi ariko mu byo twize nk'abarimu bari professional twatojwe uburyo bwo gufasha abana cyane cyane abana bari kuri level yo hasi batari kumwe n'abandi muri ubwo buryo rero tugerageza gukurikirana abatsinda nibyo kugira ngo bakomeze bajye imbere ariko nanone abari kuri level yo hasi nabo tubashakira imyitozo myinshi kandi tukabitaho cyane kugira ngo babashe kuzamura level yabo begere abandi kandi ubona bigenda nibyo dusanzwe dukora ntabwo ari iby'uyu munsi gusa ni ugufasha abanyeshuri kugira ngo basubire muri mudu y'ishuri turi kubabwira ko twagarutse kwiga bagomba gukaza ingamba zo kwirinda kandi bumva ko bagomba no kwiga nk'uko bisanzwe bakibagirwa ibyo bari birimo ntabwo twirengagiza ko abanyeshuri nubwo bari bari mu rugo ariko babaho ubuzima butandukanye kubagarura mu mwuka umwe kugira ngo babe muri gahunda imwe kubaganiriza icya mbere no kugarura imyumvire yabo kugira ngo bumve ko bari ku ishuri hanyuma icyo dukomeza gukora tuzagerageza gusubiramo amasomo kuko cyari igihembwe cya mbere tugerageze kubafasha ukuntu twagiye dupanga amasomo twagiye tuyapanga bijyanye n'uko twabigishije kugira ngo bazagere mu gihe cy'ibizamini ubundi bya bindi bize byaragarutse neza yego nibyo kuko amabwiriza arahari ishuri nabashije kugeramo muri aka kanya gashize basanze mbere na mbere bose afite udupfukamunwa ikindi
uko twambare ndano hari imbogamizi bisaba kubibutsa kenshi kuko hari wasangaga bamwe bakamanuye abandi ugasanga yenda ntibakitaho ngo barebe bakambaye bate ariko nk'abarezi nyine turimo tuributsa buri kanya kugira ngo bahore bagatekerezaho kenshi ikindi ni ikijyanye na uburyo bagomba kwicara bahanya umwanya hano barabikoze rwose ku buryo nk'ishuri mu kimwe cya kabiri cy'abanyeshuri bagombye kuba barimo ishuri ryose bagiye bari bagicamo ibice bibiri kugira ngo hazemo uwo mwanya mu buryo bw'imyicaro rwose nta kibazo gihari ahantu umwanya ikindi na kijyanye n'ubukarabiro aho gukaraba niba mwazengurutse ikigo aho mwagiye mubona byagiye byubakwa kandi abana barabikoresha ikindi gisigaye ntabwo ndamenya muri aka karuhuko uko bimeze kuko abanyeshuri bari mu karuhuko ubwo byasaba ko muza kureba uko bitwaye ariko nko mu ishuri n'imbere aho nabashije kugera nasanze rwose igice kinini bigenda neza urebye imbogamizi zo ntizabura kubera yuko kwigisha bisaba kuvuga ufutse umunwa uri kumva ntabwo byoroshye abanyeshuri nabo babisaba kuvuga baganira kandi baganira na mwarimu baganira hagati yabo mu magroupe baganira na mwarimu basubiza ibibazo mwarimu abashubije nabyo bisaba kuvuga bazajya bavuga bapfutse umunwa ariko nizera yuko tumaze kumenyera kuvuga dukoresha agapfukamunwa kandi abana nabo bazabimenyera kuko nta kundi nibyo dukorana tubumvisha yuko tugomba kwirinda COVID-19 dukurikiza amabwiriza yose twahawe nibwira yuko bizagenda neza mu buryo bwo kwigisha dukoresha uburyo butandukanye hari uburyo bwo kubwira abanyeshuri ariko uburyo bunini twakoreshaga kandi bugezweho ni uburyo bwo kubigishiriza mu matsinda group works kandi biragaragara ko zimeze nk'aho zidashoboka kandi zirafasha zibafasha ubwabo kumvana hagati yabo noneho no gusobanurirana no gukorana bimeze rero nk'aho bitazakunda cyane kandi bwari uburyo bufasha ariko uko byagenda kose tuzakora ibishoboka byose kugira ngo abanyeshuri barusheho kumva amasomo yabo twebwe nk'abarimu akenshi dukunda ku ni kenshi duhura n'ibibazo bitandukanye ko tukabasha kubyitwaramo neza no kuzamura kwishakamo ibisubizo kugira ngo hatagira umwana usigara inyuma n'abana rero dufite ko nk'uko nabivuze mbere hari abasigaye inyuma ho gato n'abandi bari imbere icyo tugomba gukora ni ugushyiraho imbaraga zacu ingengabihe turayifite dukurikiza yo kwigisha ariko binabaye na ngombwa ubuyobozi butwemerera ko dushaka n'amasaha yandi y'ikirenga kugira ngo n'aba bana bari hasi bose tubazamure tubashyire ku rwego rumwe ibyo rero ni ibisubizo tugomba kwishakamo kandi n'ubundi dusanzwe tunabikora gusa n'impungenge zigomba gushyira ku bana bacu dufite hano ni abana bakunda kwiga nta bana badata umwanya n'abana bafite inyota yo kwiga ku buryo n'abarimu tugomba gushaka uwo mwanya kugira ngo tubafashe tubazamure mbere na mbere ni ugushimira imana yadukinze ikirego kuva twahagarika amashuri gushimira na leta yacu igezemo imiyoborere myiza cyane nkashimira n'abanyarwanda muri rusange tukaba dushoboye kugaruka nyuma y'amezi yo kugera ku 8 turabyishimiye cyane twari twohereje mesaje twohereje ababyeyi tubabwira ko bazaza bitwaje udupfukamunwa bakaza birinda nk'uko bisanzwe nk'uko amabwiriza yose abivuga bageze hano ku muryango barakarabye barapimwe umuriro kandi abanyuma baje none ntabwo ari benshi nabo ni bazima ntawe twasanganye ikibazo kidasanzwe iyi minsi bamaze nta kibazo kidasanzwe ariko turubahiriza amabwiriza basanze twarateguza amariba yo gukarabiraho hari na za kandagira ukarabe kandi turabibutsa ko batagomba kwegerana mu busanzwe ni uko imyiteguro yacu imeze mu mashuri ubundi ntabwo begerana harimo inta cyangwa intera ku bana b'uyu munsi ihagije n'aho baryama ntabwo begeranye turacyabibutsa rero ko bagomba kwirinda bakarinda n'abandi kandi umuntu arabona babyubahiriza
n'abana ariko baba bakundana ariko bereka ikibazo aho giherereye kugira ngo baticana bavuga ko bagiye kuramukanya ibyo twarabibarinze ntabyo bakoze ubuntu gye mubabonye abana ntabwo nariko nabikeka kubanza nawe wabonye n'abana bari muri mutu baje basa nk'abanyeshuri twari tuzi ko bazahinduka kandi ujya mu ishuri ugasanga baratuje bashaka kwiga abana bacu bafite inyota yo kwiga natwe rero tugomba kuba hafi kubafasha kuko tujya gufunga kubera iyo COVID-19 mu kwezi kwa gatatu bwari kuba ku wa mbere buke twari ku wa gatanu ku wa mbere dukora ibizami ubu rero baje bakora revision bagafashwa n'abarimu noneho hanyuma rero tukazakora assessment cyangwa evaluation tugatanga ibizami bariteguye ubu ngubu njyewe nta mpungenge mfite kubera ko twiteguye hagize ugaragarwaho n'ikintu kidasanzwe twateganyije aho kubashyira tukabwira ababishinzwe bakadufasha hano mu kigo dufitemo infirmière hari n'abarezi bageze kuri batanu bandi bakurikirana abana umunsi ku wundi ku buryo hari ikibaye twahita tubivuga vuba ntabwo bizagorana ntabwo aho abana bari mu rugo bari bahuje amahirwe yo kubona iryo koranabuhanga kuba bagarutse rero hari bamwe bize n'abatarakomeje kwiga mwarimu n'icyamaze mwarimu ashinzwe kureba urwego umwana yaragezeho yiga kugira ngo amujyanishe n'abandi mwarimu rero agerageza gufata abo ngabo bagize amahirwe yo gukomeza kwiga ndetse n'abo batayagize mu gusubiramo mu kubafasha gusubira mu njyana yo kwiga bakagendera hamwe ntawe arutishije abandi ubundi n'ubusanzwe ariko mu ishuri ntabwo abana banganye ingufu hariho ubabizi cyane n'ubizi buhoro ubu kigiye gukorwa no gukora amatest atari bizami umuntu akareba buri mwarimu mu isomo rye ufite abanyeshuri bafite ubundi buryo bubaze mu isomo ryawe noneho barebe ese ku bibazo umuntu yatanga babisubiza bate bimeze bite bigeze babe n'umwanya cyo nabivuga muri mutermezi byo mu za catch up hanyuma tubaho umwanya wo gukora isubiramo tubaho ibizamini turebe uko byifashe ibyo bizamini nibyo bizerekana uko intege zingana iyo rero ufite abana badahuje intege n'ubundi ufata strategy yo kujyana n'abihuta ariko ukita no kubatihuta cyane cyane ko uyu munsi ari mu buryo bwo kwigisha ari gukorera mu matsinda babandi bihuse bashobora gufasha abatarihuse mwarimu abakurikiranye tugomba rero gushyira imbaraga mu bana biga bataha tukareba ko bakurikiza amabwiriza kandi nabo tugakomeza kubakangurira niyo bataha bagomba kwirinda ntibadohoke bakamenya ko hari icyorezo tubabwira na examples nk'ubungubu nk'i Buraya bagize second wave hari lockdown ya kabiri natwe rero ntabwo tubyifuza tukagira ngo rwose tukurikize amabwiriza dushobore gukomeza kwiga butari ibyo nta buryo twakora tudahinduye mindset kandi ndashimira n'abanyarwanda ukuntu bakurikiza amabwiriza n'abana rero nabo babikora mva hano imbogamizi zihari ni nk'iziri ahandi hose ariko njye ndabona nta bibazo bidasanzwe dufite wenda namwe muraza kubibona nimuza kubireba abana barasa neza barishimye bazi icyo gukora turabibutsa buri gihe kandi nizo nshingano z'umurezi abarimu barahari bariteguye twarabyiteguye ko twabiganiriyeho ndumva nta mpungenge dufite nyinshi icyaza cyaza ari impanuka ariko uko kwitegura ibyo byose ndumva duhari imbogamizi zihari muri aba ngaba ubwo twatangiye mu byiciro ibyo biroroshye dukoresha amashuri yose ibyumba byose ahubwo turatekereza bariya nibaza kuri 23 tuzabikora dute nicyo gituma tugomba gushyiramo imbaraga tukareba ko nta kesi zigaragaye ahangaha ibyo rero kubikora ni ugukwanza dukorera hamwe ari abarimu baragenda bakabakangurira abana bakabigisha mbere yo gukora kwigisha amasomo babanza kubigisha ukuntu bakwirinda icyorezo COVID-19 ntabwo yoroshye icya mbere nta muti uhari ariko ikintu cya mbere ni ukwirinda umwana rero arabizi ikintu wakora ni iki ni ukwirinda tugakorera hamwe tukajya tugenda tukaba hafi y'abana natwe kandi ariko twirinda kuko ntabwo gitoranya uko bigenda kose icya mbere ni ubuzima
bashyizeho aya mabwiriza bagira ngo barinde ubuzima. Kuyakurikiza rero nicyo cya mbere. Imbogamizi zo ntizabura, ariko nanone ntago zahagarika n'ubuzima bw'ishuri. Zimwe mu mbogamizi navuga harimo nk'uko abana badakora siporo bisanzuye, kubera ko abana biga siyanse ubundi bagomba kuruhuka mu mutwe bagakina, ifasha kuruhuka siporo, yewe ikanakomeza wa mubiri kuba utakwibasirwa n'indwara iyo ariyo yose. Kuri icyo cya siporo rero ntekereza ko ababishinzwe nk'ibigo nkeka ko biba n'ubundi bifite abana bose baba mu kigo bashyiraho uburyo bworoshye bwo gufasha abana kuruhura mu mutwe bakora siporo, n'iyo itaba ari iyi gurupe nini. Umwana ashobora gukora ikigo ni kinini, ashobora gukora akamucaka siporo cross kugira ngo aruhuke mu mutwe. Ndumva ibindi byo ni ibisanzwe, ni nk'uko no mu buzima busanzwe iki cyorezo kifite ibyo cyahindaguye, ariko umuntu mu bwenge bwe agomba kugerageza guhuza ibyo bihe n'iyo ndwara kugira ngo abashe gukomeza ubuzima. Iza mbere ni uko bazubahiriza cyangwa tuzubahiriza amabwiriza ya Minisante na Minaloc na Mineduc. Ikindi gikurikiraho ni uko abarimu nibo, kuko abana tubafite twasabye ko bose baza mu kigo, nta biga bataha bazaba barimo. Anabonetse hari abadasanzwe simbizi, ariko kugeza ubu ngubu twasabye ko abana bose bagumamo. Abarimu nabo twabasabye ko ababa kure, kuko abenshi bari hafi y'ikigo n'ubundi bari basanzwe bari muri confinement nta kibazo bagize. Abari kure baza bateza amabisi nibo badutera impungenge, ariko nabo twababwiye ko bazabyitegura, ngo nabo ni uguhora tureba niba ibyo dusaba babikora, ariko abarimu barumvira. Ntabwo wakomera gutakaza umwana biguturutseho. Izo nizo ngamba twafashe, ubundi tugakumira abantu baza nta gusurwa. Dufite amatelefone, igihe kizaba kigera dukore gahunda abana bavugana n'iwabo, ariko ibyo kubasura nta birimo. Niba hari udukoresho dukenewe bazajya baza babihe aho bagomba kubishyira, ariko ntabwo bazahura n'abana. Rero nkaba nizera ngo niba abana bari mu rugo ari bazima, ni nko mu muryango aho abantu ari bazima, ubuzima burakomeza, ukabarinda ibiturutse inyuma y'urugo. Kandi ndumva ibikoresho byose tubifite, ari ibyo kubapima, ari uwo kubapima, ari na kuri na benshi, numva ntabwo mpangayitse. Ni ukubyita ariko ntabwo duhangayitse ngo tuvuge ngo tuteganyije ko bizaba, tuzarwanya ko biba, kandi Imana nibishaka bizadukundira.